tugiye kwiga uburyo twafata aba bandi bagiye sibyo ariko amahirwe dufite ni uko dufite ifoto ya wa wundi waducitse akabayibereka hano muri mashini ndayifite uyu ni we murara kumubona uyu ni we murara aya ni amafoto yiwe niwe ucuruza ibiyobyabwenge ariko afite abandi bafatanyije ngo tugomba kubafata tukamenya umuzenguko wa mbere ari uwo kugenda kiza no kuba akaba hari undi muntu bafatanaga kuri telefoni ushaka kugira ngo bamugurishe imari ariko bamuraguza kunoza kuri teri aho bari bagiye guhurira so twashaka kuvuga icyo twamufata uwo nguwo bashaka n'uwo muntu bari bagiye kuvugana kugira ngo n'imari bagiye guhana ariko ntabwo twabashije kumenya uwo ari we rero twagombye gushaka n'uwo muntu nawe tukamumenya sisitemu zo bitise amakuru y'akazi se uri gucamo nta kibazo cheers amakuru se biragenda akazi bimeze bite twebwe hano ngaho turanywa twe tuba dufite amafaranga hano twe tuba twakoze ufata usuka umuyobozi twebwe hano ngaho tuba dufite amafaranga menshi rero ni ikibazo bebe nywa wana inzoga ni akagwemwa twabacira twebwe nta kibazo dufite ibintu biriho tugomba kubinywa ugomba kujya ngo wabapampe wane twarafashe uyu nguyu mu isibyo hari uwo bavuganaga kuri telefone ariko ntabwo twamubona bivuze ko mbere uko dukora ka gatego yari afite undi bagiye guhura hari undi bagomba yari azaniye uwo nguwo turashaka uburyo ki nabo tubabona bose reka tugerageze gushaka uyu kuko nitumugeraho nabo tuzajya ko nitumufata babandi bakorana na sipotingi imari zamushakisha bariyo gata nabavuyemo bibaye ngombwa twanamufashe bamushakisha kugira ngo bamukureho kugira ngo tuzabaho mu buryo tuzabafatira aho tubabona noneho ikindi wa muntu uri ufunze mwana turashaka uburyo twamukora nk'amakuru sibyo twumve niba yadufasha kubona icyo nzira arakindi iyo ndiri yabo byoroshye sibyo siko mwese mu byumve hari ikindi gitekerezo mbashije kugira buriya kubera ko mvugana abantu waba ufite nimero ye gutuma uhamagara uze kugufasha imibare nagerageje kuyiyerekana na bomba. La bomba, police. Yeah.
kugenda. Meze bitapo akazi karagenda kanyu. Karagira na ikibazo ndi kirego cyawe. Kana nasubiye simbo nayo. Ubwo bitaye bitangiza cyane kuko Ikiza nuko wakwitanga mbere yuko ngenza kugurisha. Nta makuru ufite, urabona mugenzi wanjye watwaye ushize. Ndamufite. Uriya muntu watwaye rero nta makuru ufite ubu ngubu. Uyu muntu ufite wawe. What? Witwara Ribe, nakoze yakumva. Uwo muntu wavuze nyine. Arahutse. Uzi ko afite undi muntu muri twebwe yafashe. Bisobanuye ngo noneho uramurara hari uwundi muntu wacu afite. Murabona yuko ibintu bihinduye isura. Batubwiwe ko hari umuntu bafite. Reka twongere dushyire ubwenge kuri gahunda. Tube tubasezereye kuba mugiye mu kazi, sibyo? Ndongera kubahamagara nitwongera kubakenera. Uyuze kuri poste yiwe. Talking to your bro. My name is Orton. Do you recognize me? My name is Orton. I've been talking to your bro. Remember his call. He got my bro. He's now in jail. I'm going to kill you. Gira byagenze bite? Uko twagiye kwa boss. Nabwo nzi ko baduteza mu boss. Nabonye muziranye. Urumva nyine n'ese nijya kugira ngo ataza kumenya ko nange dukorana tutanihindura mu boss. Yitoze ukora ni.
Ara hano niho nakubwiraga dushobora gukura imari. Za mari nziza cyane za zindi. Bafite izi vigoma. Za zindi zifite ingoma nziza kabisa. Ariko hariya urayibuka cyagiye tuhakura ibintu bikaba ikibazo. Tubanza tugaceki. Ibyo abapolisi babitse muri sitasiyo zabo. Ranshaka.